Wiga. Narize. Ubura akazi. Mbura akazi. Umusore wese duteretanye tugapanga ubukwe, umunsi wo kujya kumwereka mu rugo akambwira ngo nta gahunda, yabivuyemo. Biratinda, njya mu bintu by'amasengesho, bakambwira Imana igiye kungirira neza, ariko biranga, biranga, mbese ndarambirwa. Noneho sinzi utuntu nari ngiye kugura muri Kongo. Twaye inda imazeho umwaka n'igice, ubu ndatwite. Ugendane nanjye. None hari abagira neza bandangiye hano kwa muganga ngo abasha kuba yavura. Inda ngo imaze igihe kingana iki? Imaze amezi 15. Amezi 15. Ukomeze. Kariya ni akantu umuhaye ko kugira ngo ngurure ibyo bamuzingiyemo, kubera ko nzanze baramuzingiye umwana we mu nda. Dusanze aho twinjiriye bari bamaze gusuzuma. Nari narangije kumusuzuma. Basanze byifashe bite? Nasanze baramuzingiye mu nda, baramuroze umwana, baramuziritse, baramuzirikiye mu nda. Ubwo rero kariya akantu umuhaye nshaka kugira ngo ngurure ibyo bamuzingiyemo, umwana agaruke imbere, ubwo abone kuzaza kubyara. Wamuzinze ninde se? Ubwo muti komeza ugufate, komeza ugufate, ugukomeze, komeza ugufate, komeza ugufate. Yeee, burigomba kumurya. Buriya ni umuti wo muhaye wo gukurura ibintu byo gukurura uwo mwana ngo aze imbere. Ashobora no guhita abyara. Arahita abyara. Agiye kubyara hano tureba se? Buretse mube murindiye gakeya. Ngo nyamuneka reka turebe ko.